Turi kutwumva, dukorere subscribe kuri YouTube ni bya byamamare byanyu, tuze tubatemo. Umwaka wa mbere, komeza umbwire, tangira, komeza Umwaka umbwire. wa mbere. Reka tubivuge nyine, bya bindi by'abagabo n'abagore tubishyire ahagaragara. Twagiye, tangira. Umwaka wa mbere. Umwaka wa mbere, umugabo n'umugore, ni ukuvuga ngo iyo bagishakana baba bakiri abasheri, umugore ayobora umugabo. Umwaka wa kabiri. Umwaka wa kabiri, ni ukuvuga ngo ubusheri buba butangiye kugabanuka, umugore noneho umugabo akayobora umugore. Umwaka wa gatatu. Umwaka wa gatatu, noneho baba batangiye kuvuza ibipfunsi, abaturanyi Batikura. bakabyumva. Komeza Umwaka wa umbwire. kane. Umwaka wa kane ni kwa kundi nyine haba havutsemo kwahukana, amarira y'umugore ari yose, ariko n'itegeko riba ryatangiye kuhagera. Umwaka wa gatanu. Umwaka wa gatanu, umugabo aba ari muri kasho. Aba ari muri kasho. Ako kanya. Wari wabona umugabo wafunzwe kubera yakubise umugore? Barabafunga cyane kubera mbese buriya. Wabona ukuntu aba yakanuye, yareturumbuye. Aba areba nabi, donguma areba nabi. Aba akanuye Buriya nabi. Reka manze nkubwire rero, abagore nubwo ubona abagabo Nibyo tubishakira byambayeho sha byicyo.